Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si tugwaye ikaze wobana natwe Kwizera Yesu TV ngindi Clement la Jemahe turabakunda cyane kandi tuzirikana ineza yanyu kuko ibiganiro bibagiraho mukabiha n'abandi mukabamaza ubutumwa bwiza kugira ngo Yesu akomeze yamamare hanyuma nkuko dusanzwe tubikora twari tubabwira ko tuzatujya kuri tele ubu tuvugana rwose mutubona twageze mu ntara kabisa y'iburengerazuba aho tugenda tuganira n'abantu batandukanye baho bakatubwira byinshi bitandukanye kabisa cyane kandi biryoshye Kwizera Yesu TV kwa dukurikira rwo bwa mbere dukomeza no kwishimira nayo ko iba yagerageje kugira ngo tugende tubagere no mu ntara ifite igicaro muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika igira na radio Kwizera Radio kuri online wayi tubibona rwose bikagenda neza turi kumwe n'umuvandimwe agiye kutubwira byinshi bitandukanye ariko cyane cyane nubwo arajya avangamo n'ubuhamya ariko tushaka ko tuganiza ku cyitwa umumaro wa Sunday school umumaro w'ishuri ryo ku cyumweru ku bana bajya kugana ishuri ryo ku cyumweru mu rusengero umumaro wabyo bimaze iki bihera he bikagarukira he ese umumaro ni ku bana ese umumaro ni ku babyeyi ese umumaro ni ku itorero ese umumaro ni kuri mwarimu ese umumaro ni ku gihugu ubu umumaro Sunday school imaze iki nibimenyimana tujye reka twibwire turakwakira Kwizera Yesu TV shuti uraho ndaho murakoze cyane nitwa Bimenyimana Deni yego bakunda kwita abana bakunda kunyita Vugutamen Vugutamen irindi sina bakunda kunyita ni shuti y'abana ariko nkunda abana ukunda abana kuva kera ukunda abana ni ibintu wabayemo ndetse urinabitorezwa ukora amahugurwa atandukanye kugira ngo ujye wigisha abana ubabere umugisha wumvise ikiganiro tugiye gukoraho rero nese nkabimenya imana Vugutamena aka Vugutamena ndeni akuri wowe kwiga Sunday school imaze iki mu buzima bw'abagiye bayicamo abayirimo n'abazayicamo mbere yo kuvuga umumaro wa Sunday school mbanje gushimira iyi televiziyo mwadusuye Kwizera Yesu TV ndayishimira cyane kubw'umuhati yagize wo kuza kudusura yego navuga ngo imigisha n'amahoro bibe kuri mwe turabyakiriye mwatubaje ati Sunday school umumaro wayo ijambo ry'Imana iyo dusomye mu migani 22 umurongo wa 6 hari ijambo nkunda rivuga ngo menyereza umwana inzira kuriye kunyuramo azarinda asaza atarayivamo yego kwita ku mwana rero bihwanye no kumvira Imana Yesu Kristo hari ijambo yabwiye Petero ati se urankunda aramubwira ati ndagukunda aramubwira ati ragira abana b'intama zanjye yego arongera aramubaza ati se urankunda ati ndagukunda ragira intama zanjye hari abana b'intama hakaba n'intama abana n'intama b'intama rero ni abana bato dufite inshingano yo kwita ku bana kuko niryo torero rya none ndetse n'ejo hazaza kwita ku bana ubutegura abaturage beza b'igihugu okay iyo umwana akuriye muri Yesu agakura zi Yesu ni ukuvuga ngo ubufite abaturage beza uw'akagari cyangwa se mudugudu uw'akarere cyangwa se uw'intara na polisi ntabwo yahura n'ibibazo abana bakuriye muri Sunday school kuko ikiti kigororwa kikiri gito iyo tukwigisha abana tuba turimo dutegura abakristo ubwo rero ni ukuvuga ngo umukristo yirinda icyaha iyo uyoborwa n'umwuka wera na brigade
nta bashura sabona na uburira n'inzego z'umutekano zitandukanye mu rwego rwo guhana ati wakoze amakosa cyangwa ibyaha urakoze cyane Sunday School ati nirerero ati abantu bana bose bagiye bajya muri za Sunday School ntabwo ba ntago bajya mu byo byabwenge ibintu bitandukanye urakoze cyane Deni ubundi deni uri muntu ki wowe warere muri Sunday School hari ubuhamya njya numva wigeze ugira mu minota 2 watubwira mu ncama cye muri make iyo ufite Yesu ufite ubugingo ariko ndumwe mu bantu batakaje igihe kinini cyane nkorera satani njyewe tuvugana ndumva nakose ibyaha byinshi by'uburyo butandukanye Muyandi magambo nigeze kubaho n'umushura. Ariko Yesu kubera ko aruhura abaremerewe aza kunduhura nakira gakiza. Nge nakundaga inkumi cyane nakundaga inzoga nari umusinzi ariko Yesu angirira neza ampa gakiza aranguranira ampa eshanje muhi byaha byanjye ampa gakiza umurimo Sunday School rero wigisha abana iyo wigisha abana ubyumva gute wumva muri wowe gute njyewe iyo ndi mu bana mba mbaye nk'umunyenzi arwe mu migati ni ukuvuga iki shatse kuvuga ngo umunezero wanjye numva uri mu bana iyo ntigishije abana numva nta mahoro mfite ahubwo kwigisha abana nibyo bimpa amahoro kandi numva iyo ntigisha abana umuhamagaro mba numva na utaye ubwo rero ni mwubwo buryo kuba mu bana numva ari ibintu byiza cyane kuko nubwo hamwe no kuba mu bana ntabwo nsaza ntabwo nsaza ukomeza nayo kumera nk'abana none cyane rwose kuba mu bana bituma urushaho kumera nk'umwana ariko ndikubona ko kugira nk'umujene wa cyane ndakuza ariko ntiwabimenya nta wabimenya kubera kwibera mu bana kuvugira wigishije abana mu maboko yawe haciye nk'abana imibare ni nk'abangahe abana nigishije ubu ngubu kugeza uyu munsi nk'abangahe muri rusange baguciye mu biganza baciye muri Sunday School wigishije ntabwo nabasha kubabara ndi kwigisha abuzukuru kuko njyewe mfite na gahunda guhera muri 98 nigishaga ku bigo by'amashuri muri primaire ngahera ikanembwe niba ku wa mbere nagiye ikanembwe undi munsi nzajya kuri primaire ya gacuba undi munsi njya kuri primaire y'umubano undi munsi njya kuri primaire y'amahoro urumva rero nahinduranyaga ibigo hari n'amadini amwe nagiye nsaba kujya nigisha abana b'ijambo ry'imana ntibabinkundira ariko abadiregiteri banyemereraga buri mu gitondo mbere yuko njya mu buzima busanzwe mu mirimo y'ubuzima busanzwe nabanzaga ku bigo by'amashuri urumva rero abana banciye mu maboko ni benshi cyane gereranye gereranya tekereza uvuge ngo ni 500 ni 1000 se cyangwa ni 1000 bingahe gereranya nyine ntabwo mvuze ngo ni mibare ifatika urabona ni nkabangahe impamvu mvuse gutyo hari abana yewe n'iki gihugu nagiye nkisenguruka gereranya rwose witinda kumenya ntabwo nayimenya urayigerageza tu ntabwo kuko sinzi ikigo cy'amashuri niba gifite abana bangahe nyine gereranya wowe gereranyije barenga nk'ibihumbi bitanu urakoze cyane nicyo nashakaga hanyuma abana ubona bimarira icyo ababyeyi noneho kugira ngo abana baze muri Sunday School mu ishuri ry'icyumweru marira icyo ababyeyi vraiment ni ukuvuga ngo bitanga umutekano mu rugo kuko umwana wubaha Imana yumvira ababyeyi umwana wubaha Imana ntabwo bamutuma ngo atinde bishatse kuvuga ngo bifite umumaro ku babyeyi bifite umumaro ku itorero bifite umumaro no ku gihugu nk'uko nabikubwiye ubona se ababyeyi babyakira gute babyumva gute kuba abana babo bajya kuri Sunday School babyumva gute ni ukuvuga ngo ababyeyi benshi iki kintu ntabwo bagiha agaciro mboneho n'umwanya wo kubwira abari kutwumva vrema batohereza abana mu rusengero kubera ko Bibiliya itwereka abana benshi bakuriye mu nzu y'Imana ariko ababyeyi benshi
umwanya wo guhabana ngo baze mu rusengero bumva ko iyo babahaye ibyo kurya bakabaha imyambaro umwana akajya ku ishuri ko biba bihagije ariko icyo ntabwo gihagije ni mu buryo bw'umubiri ariko umwana nk'uko bamuha ibyo kurya by'umubiri ni nako bagomba kumenya ko umwana akuriye guhabwa n'ibyo kurya by'umwuka ni ukuvuga iki rero ababyeyi nibabiha agaciro kuko ntabwo mwarimu w'abana ashobora kugeza ku ntego umwana yo kwakira Yesu atabifashijwemo n'iki n'umubyeyi kuko umubyeyi abana n'umwana igihe kinini kurusha icy'abana na mwarimu mu rusengero nibaba bazi ibyo twabigishije ndetse ubukristo buhera mu rugo yego nge numva mpurasaba abakuru b'amatorero ko hajya habaho n'amahugurwa y'ababyeyi bakabigisha bagatoza abana ko umuryango ugizwe papa mama ndetse n'umwana ubwo rero uyu mwana dufite inshingano yo kumugeza kuri Yesu tukita ku mwana nk'uzamubazwa bakoze cyane none se abana bose bagiye bigisha mu nsengero naho hose yo muhuye ubona hari cyo byabamariye impamvu ntabiretse guhera 98 abenshi batubona mu bana turi abantu b'abagabo bakabona ntacyo turimo dukora ariko iyo turi mu bana tubatoza inzira yo kubaha Imana ntabwo tuba duhamba imbwa ntabwo tuba turi gukora ubusa ahubwo ni ikintu gifite agaciro kubera ko abana nigishije iyo ngiye nk'ikigali bamwe batwara amakwasiteri bakora mu maserivisi atandukanye dore ko nigisha no ku bigo bya secondaire na n'ubu ndacyabikora abana benshi muri iki gihugu babaye abantu bakomeye iyo duhuye rero ikintu cyambira ati pasiteri uraho ndetse hari naho njya kwishyura ati pasiteri ntushobora kwishyura turimo waratwigishije uyu n'umusaruro wavuye muri bwa butumwa bwiza watugejejeho bifite inyungu nyinshi buriye umwana akwiriye kwitabwaho kurusha umuntu mukuru impamvu ni iyi ubu mpanuriye umwana tuzaba perezida cyangwa uzaba minisitiri cyangwa uzaba dogiteri cyangwa uzaba pilote w'indege byakumvikana kurusha uko nahanurira umusaza w'imyaka 70-80 ko azaba minisitiri cyangwa se azaba pilote urumva rero njyewe nita ku bana kurusha abakuru uyu mwana kwanza aba bana bakuriye mu Mana neza mba niteganyirije niba cye Sunday school ifite agaciro gakomeye cyane mu bigisha ibikize mu bigisha za Matayo ba Paulo abana mbere y'uko wigisha umwana ikintu cya mbere ni ukuba warakishijwe warakiye Yesu warabaye icyaremwe igisi yego icya kabiri gishobora kuranga umuntu ushaka kwigisha umwana ni ukuba akunda gusoma ijambo ry'Imana icya gatatu ibikorwa bye biruta amagambo avuga icya kane ni ukuba akunda abana nabo bamukunda byaba ngombwa akabitangira mu kwigisha abana rero hari amagambo tutabwira abana kubwira umwana tubu tugiye kurya umutsima utera imbaraga ugafata bibiliya ashobora kukubaza ati si inyama ziriye ayo magambo ntabwo tuyabwira abana kubwira umwana ati abisiraheli babaye mu Egiputa bakora imirimo y'uburetwa aho kuvuga imirimo y'uburetwa uvuga imirimo ivunanye kuko umwana ntiyamenya imirimo y'uburetwa umwana kumwigisha ukamwigisha kugenda mwicisha bugufi utamusobanuriye neza kwicisha bugufi ibyari cyo ashobora kugenda ahese umugongo ngo niko kwicisha bugufi ubwo rero mu kwigisha abana bisaba ngo ube warabihuguriwe ugira amagambo ubwira abana nandi utabwira abana niyo mpamvu habaho iteraniro ry'abana ariko bitavuze ko umwana agomba no kuba muteraniro rikuru ry'abakuru kugira ngo akure arebe ibikorerwa mu nzu y'Imana akunda n'itorero asengeramo harakoze cyane Bimenyimana Denis bakunda kwita Vugutamen ivugutamen nyine akunda kubivuga ngo Vugutamen niyo terime yo gukoresha abantu bakamwikiriza twishimiye kuganira na Kwizera Yesu TV kuko Sunday school cyangwa ishuri cy'umweru ababyeyi bamwe ubona babigiramo intege nkeya bakumva ko batakwiga bareka abana babo ni nko makabona nko ari nko gutumwanya nibyo ni nko no gutumwanya abari abana baba batumwanya ntabwo baba batumwanya kuko abana Bibiliya iravuga ngo
muri Zaburi ijana na makumyabiri na karindwi ku murongo wa gatatu ko abana ari umwanda uturuka ku Uwiteka. Uyu mugisha rero Imana yaduhaye ntabwo dukwiriye kuwupfusha ubusa. Abana ni umugisha, ntabwo tugomba kuwupfusha ubusa. Kandi abana tuzababazwa buriya. Abana tuzababazwa iyo umwana ari mu rusengero, ntabwo aba ari guta igihe kuko abana bazi ubwenge. Kera nkiri umukatolike, ibintu padiri yagiye atwigisha turi abana njya mbyibuka ubu ngubu. Iyo bokamana twize muri primaire, ubu ngubu njya nyibuka. Bishatse kuvuga ngo rero umwana azi ubwenge n'urupapuro rw'umweru, icyo wanditseho gifataho. Yego. Abana ni ukuvuga ngo ntabwo bajya bibagirwa, kandi ni umurima urimo ifumbire, icyo uteyemo kimera gishishe. Ubwo rero ababyeyi bikumva ko abana baba batuye umwanya, ahubwo abana benshi dufite ubuhamya bw'abana bagiye baza gusenga bafite ababyeyi batakishijwe, abana akaba aribo babwiriza ubutumwa nabo bagakizwa. Turashoje, urabwira iki abana mu rwego rwo kugira ngo bashishikarize abandi kwitabira iki gikorwa? Hanyuma urabwira iki abarimu b'abana none ababyeyi? Ubwo ni ubutumwa. Aha, ikintu nabwira abarimu mbere na mbere b'abana ni uko bakora ibintu bahuguriwe. Kuko iyo wigisha umwana nta mpuguro wabonye, uba uri kumuroga. Icyo ni kimwe. Kandi nkangurira n'abarimu, ni umurimo usaba kwitanga. Abarimu nibakomeze bitange, nitutagwa isari tuzahembwa. Icyo ni kimwe, ni umurimo utitabwaho. Kuki bitanga se badahembwa? Ni ukuvuga ngo ubu abana ntabwo abarimu bitabwaho nk'uko bikwiriye, kandi nibo bakora umurimo ukomeye. Kandi itorero ridafite abana riba risa nk'umuntu wubatse inzu adafite fondasiyo, aba yubatse ku musenyi. Kuko iyo ufite ecole de dimanche abana, uba ufite abakristu ba none n'ejo, uba ufite abaririmbyi beza, uba ufite abavugabutumwa beza. Kuko mfite experience muri ibi bintu by'ukuntu umwana wakuriye mu rusengero avamo umuririmbyi mwiza, avamo umukristu mwiza. Yewe ndetse niyo ushatse umufasha, umwana wakuriye mu nzu y'Imana, uwo ni umugore wubaka urugo neza, cyangwa se umugabo w'umusore wakuriye muri ecole de dimanche avamo umugabo mwiza. Si ibyo gusa, n'umupasiteri wigisha ecole de dimanche cyangwa wize ecole de dimanche atandukanye n'abandi bapasiteri. Ariko nkaba saba abakuru b'amatorero uko bita kuri ecole de dimanche bagashyiramo imbaraga, ndetse bakita no kubarimu. Urakoze cyane. Ababyeyi rero nabo icyo nabasaba ni uko nk'uko bakangurira abana kujya ku ishuri, bana bakangurira kujya ku ishuri ry'icyumweru ariyo ecole de dimanche, bakajya baboneka. Kuko ntabwo mwarimu yakwigisha intebe atabonye abana. Arakoze cyane Deni, twavuganye nawe byinshi bijyanye na Sunday school, umumaro wayo, uko ikorwa, zira metodoloji bakoresha. Ati ntabwo tuzikoresha nk'abantu bakuru. Tugushimiye ko waganiye na Kwizera Yesu TV, turagushimiye. Murakoze cyane, mbashimiye. Hari ikibazo wambajije, mbaza ati se abana babigisha bate? Wenda ndimo mbashimira navuga no kwako kantu. Buriya abana iyo ubigisha ugomba kuba ufite ibintu bibiri. Umwana agomba kumva, icyo ni kimwe. Yamara kumva akavuga, uyu mwigisha yamara kuvuga ukanamwereka ibyo urimo umubwira, imfashanyigisho, yarangiza agakoraho. Kumva, kuvuga, kureba, ndetse no gukoraho. Urakoze cyane, arushaho gutaha isomo yaryumvise. Kwizera TV rero ndabashimiye cyane. Ariko turifuza ko mwazanagaruka mukaza mu materaniro y'abana, mukadusura mukareba uko biba byifashe. Wabyishimiye ko twaba twaganiriye nawe? Biranejeje cyane. Kandi nkunda kusohora amarangamutima yanjye, rwose ndumva nezerewe kuko twaganiriye kuri teme y'abana,
byanesheje cyane teme abana iba muri ubamo mu nka domaine yawe yego mama yego urakoze cyane Denis turagushimiye rero ibihe byiza yego murakoze namwe ifu ni bagara ubushuti nakarenge ubwo musagaruke yakoze cyane namwe mugira ibihe byiza ku Kwizera Yesu TV twaganiraga na Denis Bimenyimana mwumvise ko byaje bigenda ushobora kubugira ngo ikiganiro kiroroshye ariko ni ikiganiro gikomeye cyane kuko gitegura umuryango mugari gitegura mwana akiri mutoya rwose agakurana discipline nziza kandi zishingiye kumenya Imana kuyubaha ibyo byose rero ni byiza cyane yakoze utwemera kuganira nawe hano turi I Rubavu hano niho baracyahita amajengo hano ni macengo dusengera hano ibeteri mu itoro ry'ibeteri ADPR hano ni ku majengo yego urakoze cyane ibihe byiza kuri twese namwe mwakoze kubana natwe ibihe byiza murakoze Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera Babaroni vya akatuzuzana sita.